Ukahubwo twiherere kwa Mukura. Reka dore kwa Mukura tuvihuye tuzi kigara baratoza gusoreza. Donc iyi uyu munsi wa Mukura kubigendanye n'imyaka 60 bamaze ikipe yabishinzwe buryo bakinye ikipe ya PF Football Club. Tugaruke cyane kuri uyu mukino n'umukino ugiye kudusigira shusho ki muri Especo. Ni match nabashije kureba aho naniciye muri stade ya Kigali cyane ki Rayon Sports itaratangira. Rwose narirebye nko mu minota 90. Mirongo inani n'itanu nabashije kuyikurikirana. Ni Apple Football Club abantu bari bafite icyo nakwita nka excès de confiance cyangwa se icyizere gikabije, ndetse n'abakinnyi ubona ko basa nk'ifitiye confidence yuko ikipe ya Mukura kuyitsinda bishobora kuba byaborohera. Oriye ikipe ya Mukura ni ikipe yahagaritse unbeaten record ikipe ya Apple Football Club cyagiye batsinda barabyibuka match byabaye ngo bako kimwe iminsi ibiri. Ikipe ya Mukura kandi ku mbehe yayo n'umutoza Tafahamia Lofti yongeye kwerekana ko ari umwe mu batoza bari kubaka ikintu gikomeye no kugira ubutari bizagora abantu aribo bose. Ariko nyemera tugaruke cyane ku ikipe yitwa APR Football Club. Shafi, nyuma yo kubona na 11 babanje mu kibuga b'ikipe ya APR Football Club, numva habanjemo twa Pavel Nzira nanabigarukaho muzamu mwiza. None no rya test twashakaga atabonye kuri match ya Marine twarayibonye, ngiye akani confirm yuko ari umuzamu mwiza. Pavel Nzira uzafasha ikipe ya APR Football Club. Uko iyo bitaza ko Pavel Nzira twagombye ko turi kuvuga ibindi bintu. Kabiri habanje aho twafite inombo lenga mugiye kuri gatatu bakinishaga mu seleta Christian apari ya Christian ngira ngo mutima defense noneho binjeme finali yabanjemo abanzanyamo n'umusore beta buregeya Prince kapiteni w'ikipe. Gatandatu mu numero 6 yari umusore w'umuhanga cyane witwa Tadeo Ruanga. Impamvu mwita umuhanga cyane ni ukubera save afite ndetse na experience. Hanyuma imbere yabo hari ari gukina abasore ndeka mbite nka batatu nubwo ruboneka ari gukina nk'umufoyeriye cyane, yaba uwitwa Ruboneka Bosco, yaba uwitwa Shibub ndetse n'uyu musore witwa Nshimirimana Ismail Pecho babanje mu kibuga. Hanyuma twa Pam Asongo ndetse n'utwa Victor Mbaoma ngira ngo niyo kipe yabanje mu mukino n'ikipe ya APR Football Club. Ikintu cya mbere nabanje kubona bigaragara ko umusore bita Binjeme amaze iminsi adakina. Binjemo kuna kata kuna atera baro iki byose ubona ko yego aracyaremereye mu uyu mwaxiale ubona ko ntumbwire ko ari ibintu biruze kuza mu cyumweru kimwe ntagare ibintu by'icyumweru kimwe ibintu ushaka kumutwara iby'umweru nka bibiri iby'umweru bitatu cyangwa se iby'umweru bine kugira ngo abe wawe ni twajyaga gutona muri Coupe d'Afrique cyangwa se mu gikombe cya Afrika. Donc uryo surprise ni umuntu ubona ko yakoze kuyamyitoza iremereye iramuvunira mwica asa nk'ukiremereye nk'ukibabara reka mbivuge gutyo. Ntago ya suplesi iragaruka ku buryo kumwangaja kuri match nk'iriya byari byiza byatumye asa nk'abo babona urwego rwe, ariko kugeza ubu ntago nabaye convinke n'urwego rwe nuko namutekerezaga. Hari imipira yagendaga yamburuka abantu mu defanseri wakundi nyine iyo baye konsi ugomba kuba ufite akantu k'agakote cyangwa uri pasiteri n'ibiki byose, ariko ukabona ntabwo arajya a la hotel ntabwo arajya kuri rwa rwego rw'umudefanseri w'igihanyanzwa. Ikipe ya APR Football Club yaguze witwa Bienvenu Benjamin Prince ejo yari yakosoye akantu kamwe ngira ngo ndashaka kujya mu video mbitwarire rimwe mbone kwinjira muri Rayon Sports wenda tubiye muri Rayon Sports day nabyo. Uwitwa Prince buregeya ni umukinnyi mwiza, ariko ejo yari yakosoye ka kantu ko kwitaransa ibipira cyane nubwo passing accuracy ye n'ubundi tari yaba ijana ku ijana cyangwa se ngo ijye hejuru nk'uko bivuze urakoze, ariko ubona ko byibuze ari ikintu yari yakosoyeho. Umburenga ndetse n'umuntu wita Kirisha ntacyo nabivugaho, ni abantu bagifite rumu yo kwimprovinga cyane kuko buriya na menasa APR yahuye nayo ku munsi w'ejo ngira ngo iturukaho ngaho nta handi hantu ituruka. Ituruka ku ruhande rwo kuri gatatu ndetse no ku ruhande rw'iburyo bitewe n'uko wenda ubona ni abasore sinzi nyine nta nimbere ko abantu wenda ntabwo turi kubabona kuri nivo twabatekerezagaho bisaba ko bazakora cyane bakanayimprovinga. Hagati Tadeo Ruanga we ngira ngo ntabwo ndabona indi verisiyo nshya navuga kuri we itandukanye no kuvuga ko ari umukinnyi ugistragoringa cyangwa se ikirwana kugira ngo ajye mu bihe bye. Ntabwo yahuye n'umuntu nimero 10 wenda ukora diferanse ngo wenda ngo tumurebe cyane, ariko ni umwe mu bantu ubona ko bagifite iyo rumu ya improvement. Iyo abo bantu rero batari gukora maze kuvuga haba kuri gatatu haba kuri kabiri ndetse no kuri gatandatu hari ukuntu bano bantu baho hagati bandi bagira tentative kuza gukora amakuvertire yaba aho ngubo Picu yaba aho Shibub yaba umuseto Ruboneka Bosco. Ukabona ko ikipe ya PL muri Mediana avuga ko harimo individuality cyangwa se gukina k'umuntu ku giti cye kurenza uko ikipe ikina ibintu biri collective.
nicyo kintu cyagaragara ariko ni nacyo kiza cy'amatchi za gishuti ndetse none tujye ku munota apam asongwe sinzi apam nabonye kuri Marine cyapfana none nabonye kuri match ya Mukura umuntu wita apam asongwe chefi nabaye desejo sinzi wowe banza utange version nayo ndaza kukubwira nyuma ko nabonye match kuri we sinzi cyabaye kuri we ku buryo Uwana wanyo kuri macha marine weri mina wana watatu Aga frapa bariki jenega fata poto Aka roku kimono tangi hita njia wana jenbi garo kaho Donk na mwono wana wende chile wana andira wanse na agiri hejuru chane Hanuma kaza lui mngataka wita Victor Mbaoma Victor kwa manje kumugana tulofuwa tiri kukuturi kumubura Umunatanga chumini tanu chumini inga yambe Kwa suta mubona bimeze vite mfumaze ni chibjoso Aliko biza kurangira haba ya kisho nyuma yu kuchipi ya muko litari ya ilachira Akuyari maze kuba ya peno wa bo bavuga ko bo bavuga ko yari penalty ndio ko nabibonye n'umuntu wakinnye zamu donc rera akose bakorera mu mwataka ari nuwa nyuma niko sa ritanga penalty cyangwa umusifuzi ashano kuyirengagiza ara makosa hazamanyenejeje mu musifuzi nako kuri navari bahamagara umuntu akamwira ati ngwino wende urebe ko ubibona ariko niko sutanzemo penalty ba abantu batakunyega ariko niko sudatanzemo penalty mu gihe wenda match nta kintu yafexe kuri equipe yemye penalty batagutera amabuye so ariko uri nge dater ariko ngende ku minota wari uriho cyanse bitewe na match arigeze nge ni penalty natanga hanyuma rero kuri match kuri penalty ya Victor Mbaoma bose bamukorera nta ni minota ibiri ciyemo uwitwa Sebwato yarasohotse ntiyakoze ku muntu ahubwo ikintu cyabaye Mbaoma wabaye mushukanye mwiza Donc ne karite kumwataka abantu baje babyemera gufuringa umusifuzi bigafata nta vari hari ngo bari buze kuza kujya kurebaho penalty wayanga cyangwa se bayemera ariko uwitwa Mbaoma mu byo abadefensiro mu Rwanda bicare babize muzajya muhuza amasagwe kandi ukuntu azajya uzajya ubona umuntu ameze nk'upfuye yaraguye aratabaza vuze indura n'abati baranyisha horiye wareba amashusho ukabona nta muntu wamukozeho so navuga ko Mbaoma umwataka Je nabo mwe expecting ama tushe menshi kuba ngora kina baro nyinshi ngora cenga cyane ngora gira gute nge mwiteze muri zinope i kano gapeti ka rona surface de reparation kano gapeti par kano gapeti surface non wowe streka yo ba wowe twamba muraza kumubona no mu finish no mu finish ni goal poacher ni wa muntu ukora kuri baro rimwe uri buze gukora yebana barishurimo barire muri fil nge nabo ko rero esura byansigiye ku munsi wejo Jansi jisura ya hape jifta kazi kenchi kukora Ariko juko wendi zo individu zihari Shwa kwa za kuigara gaza Ariko haruku nubona njine chipe hape igomba kukora chane Kandi hape chini igomba kuzajara chigomba kuifasha Ule vje muayena jia wachane chane muri ya mediane Uwanja muta deoru wanga kukore chamo na shaibubu Kwa unja na muenda pichu uchamu siri wane kumwe muribo Bata jie murimu harukuntu bano baramutse mu kigenge gembye ibyiri mu cyumweru yaba ari kibazo gikomeye cyane so APR sha twaza bita Thierry Froger afite akazi gakomeye cyane Marine yaramubeshye nta test yamuhaye nabibonye njewe ikipe twa PF Football Club bigenanye na match yari akinnye ya gishuti y'ikipe ya Marine na nabagarutse mu kigana nabwo ndi mwifata Marine ngo mu APR muyirebe mu ishusho ya Marine Nanagarukano kavuga ngo mwataka bita Victor Mbaoma abantu bari bakomeje gusingiza cyane kwera ko yatsinze Marine hat-trick ndavuga ni natsinda ibitego biri umuntu bita Sebwato n'umuzamu twemera muri championnat y'u Rwanda ubungeze nkaho ari uwa mbere nzaza sembe bose abantu kuri Sportivar ndetse no mu kiganiro ari kuzabikora wo bita Mbaoma na penalty bita Sebwato arambwiye ati sinyirekura ndayifata ariko rero nakantu kugasuzugura Agati hafi ndayifata bita kumwe nk'umwataka umuzamu afata penalty yawe nk'aho umupasha birakomeye nubuhanga bw'umuzamu ariko nubuhanga bw'umuzamu ariko iki giye ari ku kipe twa PFC Football Club rwose M8 bigarukaho APR Football Club bigendanye na marocritoma yakoze nibyo nibwo bigitangira nibwo igaruye system y'abanyamahanga ariko abahari baracyasabwa byinshi byo gukora baracyari ku rwego rudahambaye ku buryo bitagaho byinshi ku mugabane wa Afrika no mu mashuri ya Afrika ibyo tuna